nkuko nari nababwiye nitwa Nkundamace w'ikirinda, ni ngewe mwumva wenda ku marado cyangwa se no muri Rayon Sport, no muyobozi w'abashyushya rugamba ba Rayon Sport, cyane cyane abahoze bitwa bahuriga. Mu byukuri sizi nabona abantu bandika ku mbuga kare ngo bagire iyo bajye baragenda. Urumva ibyo ntabwo ari imvugo nziza abanyarwanda tuzi. Iyo umuntu apfuye yitabye Imana urabyemera ko yagiye, kuko nawe wese uzatura nk'umusozi nawe uragenda, sibyo? So ariko icyo twavuga muri rusange nanone tugerageze gakeya no kujera amarangamutima. Bibaho ngewe umuntu witangira Sport akagenda ntacyo navuga cyane, kuko n'urukuro rukomeye, ariko namutandukanye n'uwiyahuye ku mukobwa yamwanze. Witangira Sport afite ikintu gikomeye cyane buri. Aha mpagaze ni kwirimbi rya Rwamuhama riherereye mu karere ka Kayonza, turi mu murenge wa Mukarange. Tugeza aha kubw'inkuru twabagejejeho ku munsi w'ejo y'umusore witwa Alexandre uri mu kigero cy'imyaka 26 wari wasanzwe mu nzu yiyambuye ubuzima, ariko n'ubundi imbarutso ikaba ari uko yari yananiwe gukontorora amarangamutima ye, cyangwa se yari yananiwe kwiyakira nyuma y'uko ikipe yari yarihebeye ya Rayon Sport yari yatsinzwe ibitego 4 n'ikipe twakwita ko ari mukeba wayo ya APR FC. Uyu musore bikaza kurangira yiyambuye ubuzima. Twageza ahangaha kuri ririmbi ahagiye kubera umuhango wo kumuherekeza bwa nyuma, cyangwa se by'umwariko n'umuhango wo kumuherekeza mu cyubahiro. N'umuhango ubona ko witabiriwe n'abaturage batandukanye bari bazi uyu musore, abagize famiye ye, ariko by'umwariko n'umuhango witabiriwe n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport, yaba ku rwego rw'igihugu, ku rwego rw'akarere. Urabona ko hari inzego zitandukanye z'ubuyobozi bwa Rayon Sport. Reka tubareke mukurikirane uyu muhango wose uko ugiye kugenda. Amazina yanjye nitwa Umuyange Jean Baptiste. Se batware nk'umu perezida mukuru cyangwa se w'icyoro muri Kayonza, nawe kagira icyo tugezaho. Mwiriwe, murakoze. Mu by'ukuri turi hano kubw'ibyago by'uyu muhungu wacu. Uyu mwana njye nari mubonyeho gakeya, nari maranye nawe igihe gitoya, ariko yari umuntu w'ingenzi. Ni wa mwana ibyo yakoraga byose yabikoraga muri discipline. Yazaga umunsi wa match, ko match zose bazirebera iwanjye, akaza mbere na radiyo ye na vuvuzera hejuru, nta kintu yabaga yambaye kuko yisigaga amarangi. Ntago nari nabashije kumwegera wenda ngo mubaze ngo ukomoka he, namubonaga nkagira ngo ni n'umuntu waturutse mu yindi mirenge idukikije. Amubona gutyo, amwakira, areba match atuje, yashaka kugira igikorwa akora nko guserebura agasohoka muri sara akajya hanze. Ntago ari wa muntu wahita agasakuriza aho mu ruhame, akajya hanze akavuza vuvuzera, match irangiye agashyiraho radiyo ye, indirimbo za Rayon akabyina kishimisha, bigasoza atashye. Ariko sinareze ngo atahehe, kandi twari tunaturanye nuko ntari mbizi. Ni umwana nge mbona sinzi ukuntu namuvuga. Nta busazi nari muziho, nta biyobyabwenge nabonaga. Inzoga ni nkatwe twese, ni nk'ako gacupa. Ntabwo ari ibintu wavuga ngo wenda ngo byaturutse ku buse. Hamwe n'ibyo rero abanagira ngo nihanganisha umuryango we akomokamo. Bibaho kandi bizakomeza. Urupfu ni ikintu kitubabaza, ariko tugomeza kubana nacyo nubwo tutakimenyera. Nagira ngo nshimire rero abantu mwese mwaje kwifatanya natwe muri iki gikorwa, ari aba hano Kayonza, abaturutse turere tudukikije hirya no hino. Hari abakomeje kumpamagara bambaza batese n'iryari, hari abahageze wenda simbizi,
hari n'abakiza mwese ndagira ngo mbashimire kandi dukomeze kwihangana. Ibi bibaho, bizakomeza, urupfu ntabwo ruhagarara rwo, tugomba kumenyera kubana narwo. Nkaba nagira ngo nsoze mbashimira kuba mwaje kwifatanya natwe, dukomeze ku gahunda zikurikiranye. Murakoze. Nakomeje kugenda n'abayobozi bacu bakuru mu rwego rw'igihugu ba Rayon Sports. Turajya ngo tubanze twakira mu byibuze nka babiri mu muryango bajya kwigendera nabo baduha ubuhamya kugira ngo tuze guha ijambo abayobozi bacu ndetse na bamwe mu bafana club. Baravuze ati barumva kugira icyo bavuga bikomeye cyane. Twakomeza twakira mu muryango wabarizwaga mu Rayon Sports, aho tugiye kwakira abayobozi cyangwa se mu bafana club. Bwana nanjye navuga nk'umunota umwe nubwo ndi MC wa kabiri. Amazina yanjye twagira Umukiza James, muzi ko izina rya Gapaki, aba barizwa muri fan club ya Kiramuruzi Umucyo fan club. Uyu muvandimwe ni inshuti yanjye, twagendanaga muri ntara, ubundi tugira abahuriga bakeya. Ni njye wari umuriga Gatsibo, nawe akaba umuriga Kayonza mu kwisiga amarangi. Abandi bari wa Gisaka na Rwamagana ndetse na Bugesera. Uyu yari inshuti yanjye. Ejo bundi match kuwa gatandatu twahagurukiye hano Kayonza tugera ku Kijumba. Umuntu afata ako kunywa ko ashoboye. Nandi mu modoka turetse Kabarore, birangije turaganira tukana ku buryo tugomba gufana cyane. Turavuga tureka tugende kare tumaze dufana ikipe y'abagore ya Rayon Sports. Niko byagenze, twagiye kare saa 6 n'igice twari tugeze i Kigali. Yari mu modoka kabiri kuri Kiriyange nari ndimo. Tugeze i Kigali rero twese twinjira. Murabona aho abafana ba Pele bari bicaye, twicaye hagana hino. Ngira ngo wenda abamarayika cyangwa abafeza barabazi n'abandi bagenzi be. Twahise tumanika mu bandarori, tumanika ya Kayonza, natwe tumanuka ya Kiramuruzi Umucyo fan club. Turakomeza turaganira, none igice cya mbere barimo kudutsinda ibitego bibiri turasohoka. Tujya hanze turaganira. Ubwo rero mu gusohoka abantu ari benshi cyane, njye nese nongera ndinjira kugira ngo kuko kwinjira hari akavuga kenshi cyane aho twicara. Njye nese ninjira wasigara hanze. Uwe igitego cya gatatu nibwo dutsinze igitego cya gatatu yari yasohotse yahise asohoka. Njye n'umudamu wanjye uriya wicaye mu hagati nawe twari turi kumwe, turavuga ati se bigenze biti, baradutsinze. Ndarira, mfite n'akana gafana rero cyane nako kararira, nanjye amarira arandagwa biranga. Igitego cya kane nanjye nahise nsohoka njya kuraho imodoka yaparitse. Urabona ko parikingi hari i Remera, hasigaramo ikibazo kugira kumenya aho paritse biba ari ikibazo. Ubwo nahise manuka, bansanga ndi ku modoka mfite agahinda n'umudamu wanjye, nabo baza nyuma. Nuko byagenze. Vandimwe Imana mwakira imihero ko ridashira. Yari umufana ukomeye cyane w'umuhuriga, yari mugenzi wanjye mu kazi dukora ko kwisiga amarangi. Yari mugenzi wanjye ukomeye cyane kuko yafanaga Rayon Sports ku mutima, ariko byaramurenze. Ibyo mwumvishe ni kuri byagenze. Dukomeza kwihangana, ngira ngo ubungu bwanjye nahagarukiriza aho ngaho. Reka twakwakira umwe mu bafana cyangwa se mu bahuriga kugira mbere yo kwakira abayobozi bacu, kuko umuryango waduhaye umwanya. Ndumva twakwakira umuvandimwe w'umuhuriga Nkunda Macho Kirinda. Murakoze. Nitwa Nkunda Macho Kirinda. Njye uyoboye abashyushya rugamba
ba Rayon Sport cyangwa se abahuriga nawe yabarizwaga muri icyo gisata cy'abashyushya rugamba ba Rayon Sport bisiga amarange. Mu by'ukuri Alexandre yajyaga aza kuri match inshuro nyinshi cyane cyane z'i Kigali, ndetse n'ingoma naramubonye mu mikino yatambutse ubwo za Muhazi n'izindi zari ziri mu cyiciro cya mbere. Ariko nanone yitangaga cyane kuva mu ntara ukaza i Kigali ukajya mu zindi ntara, ni nyine n'urukundo. Ni nayo mpamvu natwe rw'abashyushya rugamba mu muryango yabazwagamo twafashe umwanya kugira ngo tuzane n'ubuyobozi buhagarariye bwa Rayon Sport kugira ngo tuze tubafate mu mugongo ndetse tunaherekeze uyu muvandimwe wacu watuvuyemo. Abashyushya rugamba bose mubona nubwo mubona bisize amarange ni ukubera urukundo rwa ekipe, ntabwo ari abasazi, ntabwo ari imburamikoro nk'uko mwebwe mubibona hirya no hino muvuga ngo bariya bisize amarange ni abasazi, ni imburamikoro, ahubwo ni urukundo rwa ekipe. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri turi hano twaje hano kugira ngo tufatanye kumuherekeza. Ni umwe mu bacu yabazwa mu gisata cyacu cy'abashyushya rugamba, turakomeza tubabe hafi ndetse n'abandi bashyushya rugamba bakomeze bihangane kuko yabize agahinda ni kenshi cyane, kubera ko ni umwe muri twe nyine, ni umwe twisangamo dusangira ibintu byose nyine kuri stade. Urumva ko birababaje cyane, ariko mu by'ukuri twihangane, bibaho, urukundo niko rugenda. Reka rero ngerageze ngarukira ahangaha kugira ngo twihanganishe n'abandi. Emosiyo ni nyinshi cyane, ariko murakoze cyane. Ku ruhande rw'abashyushya rugamba turahari kubw'uyu muvandimwe, murakoze cyane. Murakoze nk'uko Nkunda Match bivuze, abari bagenzi bacu bahagaze hano gutya bisiga amarangi mujya mubona ku mateleviziyo atandukanye, ku maradiyo atandukanye. Aba nibo twaba dufite n'abayobozi bacu baduhagarariye muri Rayon Sport, perezida w'abafana Claude, ngira ngo mwamubonye, turaza kumuha umwanya nawe, ariko nibagira undi mufana wenda ufite yakugera hino akagira icyo avuga. Murakoze cyane, amahoro y'Imana bane namwe. Banyita Abdul, umushyushya rugamba wa Rayon Sport, abana disciplinary w'abashyushya rugamba wa Rayon Sport. Alexandre yari umuntu mu gihe yabonaga umwanya ajya kuri stade yajyaga aza akambwira ati Abdul, ikipe yacu irapfira he? Nkamubwira ni ihangane, ibyiza biri imbere. Ikipe ya Rayon Sport ni umuryango munini, nta nubwo ari mu Rwanda gusa, ni hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ni ikipe ya Rayon Sport ikunzwe ku isi hose. Alexandre yihanganisha ababyeyi be bose, umuryango we wose, umuryango wa Rayon Sport muri rusange, kuko yari umwe mu bashyushya rugamba. Mwamubonaga yisigaga irange muri quartier, akaza akagata akababwira murabizi ko akazi ariko kadutunze mu buzima bwa buri munsi. Yabwiraga ati Rayon Sport nubwo nimba yakinnye niyo wampa ibya mirenge ntabwo nshobora gusiba match ya Rayon Sport. Ni urukundo, twe dukunda Rayon Sport. Ntinyuze n'abantu bajya bakunda kutwita abasazi. Abantu batwita abasazi ni amakosa baba bari kudukorera. Rero turi abakunzi ba Rayon Sport, turi abakunzi b'umupira, dukunda umupira, turi abafootballer, dukunda ekipe yacu tuba ku mutima. Imana niyo yaremye urupfu, nk'umwemeramana, ndi umuyisilamu. Alexandre kuba yapfuye umunsi we wageze, ni umunsi we wageze. Ibyo bavuga byose uburyo yapfuye, ariko umunsi we wari wageze. Ntabwo bikwiye ko ari umukunzi wa Rayon Sport. Umuryango wabo tuwufashe mu mugongo, turi n'inyuma. Twebwe aba bose mubona baberekanye, twebwe murabona ko tutisize amarangi, turi abandi tuba dusa nk'aho mwese musanzwe, ariko kwisiga amarangi ntabwo bivuze ko nagira ngo mbabwire ko Alexandre nawe atuvuyemo, biranatubabaje kandi biduhaye n'inyigisho
kuri bagenzi bacu icyo yazize nk'uko simbizi libiri gukurikirana icyamwishe ariko ikigaragara abantu bose barabizi yazize iriya match ya Rayon Sport yaduhuje na APR yananiwe gukontorora amarangamutima ye abasha kuba yakishyira mu mugozi. Ndagira ngo umushyushya rugamba ushinzwe discipline ibyabaye ntazagera umwigana ngo kubera dukunze equipe, ariko ndagira ngo mbabwire ko Rayon Sport nyine ni urukundo. Ari n'abavuga ati mu bibi no mu byiza ni ibi ngibi, twafunze akazi turavuga tuze dutabare umuvandimwe wacu Alexandre tumuherekeze kandi dufate mu mugongo umuryango we. Ndagira ngo mbabwire ko tugomba kwihangana kandi mu bashyushya rugamba tukamenya uburyo tugomba gukontorora amarangamutima yacu. Gutsinda no gutsindwa bibaho, bagiye babiganira bagenzi banjye byinshi babiganiriye. Ndagira ngo mutuze kandi mwemere ko gufa ari igeno ry'Imana, dukomere kandi mwihangane kandi mukomeze mukunde Rayon Sport nk'uko bisanzwe. Ibyishimo tuzabibona, ibyiza biri imbere muri makeya. Ubuyobozi bwa Rayon Sport buri kudushakira ibyishimo, nako kababaro hari igihe tuzakibagirwa, ibyiza byibagiza akababaro kose kabayeho. Ndagira ngo mbabwire nk'umushyushya rugamba wa Rayon Sport ko twese twakihangana tugakomeza tukabana n'inyuma ya ekipe yacu. Ikipe yacu iradukunda natwe turayikunda. Murakoze, ibyo navuga ni byinshi, hari na benshi batabasha kuvuga, ariko ndagira ngo mbabwire ko ikipe ya Rayon Sport turayikunda pe, ni ikipe tuba ku mutima. Alexandre inshuti yanjye cyane, umwanya mworohereza ibyaha byose yakoze kuri Yesu. Thank you. Murakoze. Umwanya kwakira perezida w'abafana ku rwego rw'igihugu Ferdinand asabye kugira icyo yavugaho mu minota mike cyane. Murakoze. Mwiriwe. Mbere na mbere tubanje kwihanganisha umuryango mugari w'abasportif ndetse n'umuryango wa Alexandre. Muri rusange turabaye twese. Nitwa Ferdinand Dusabimana, abantu benshi banzi nka Ferdinand w'Umureyo, iwacu ni Muhanga, ariko turababaye. Ngenda isosiyare w'abashyushya rugamba ba Rayon Sport. Uyu mwana twajyaga duhura kenshi, ariko twaganiraga gake gashoboka kuko wabonaga ari muri mood yo gufana cyane. Umusanzu we muri Rayon Sport turawuzi, bityo rero nagira ngo sabe umuryango mugari wa sportif ntimurangazwe n'amagambo y'urucantege ndi kumva hirya no hino batangiye kubyita inyito ngo abarayo turimarira mu kagozi. Nyamuneka amagambo nk'ayo ntaturangaze. Tuzi icyo turi cyo, tuzi n'amahitamo yacu, turabakunzi b'umupira w'amaguru. Umusportif muzima ntashobora kurangwa n'imvugo zisa naho zikomeretsa abagize ibyago. Ubutumwa bugere kuri buri wese witwa ko akunda umupira w'amaguru cyangwa akaba ari umusportif n'umuntu ufite umutima wa kimuntu. Ntagire umuntu ukomeza guhembera imvugo zisenya imitima ya bagenzi bacu. Niba uri umuaperi, umugenzi wawe Umureyo akaba yatakaje ubuzima, si ngombwa ngo mukine ku mubyimba. Niba udafite ubushobozi bwo kohereza ijambo ry'ihumure, iturize. Nkomeje umuryango w'inyakwigendera Nizeyimana Alexandre n'abasportif muri rusange, kandi tubizeza ko tuzakomeza kuba hafi umuryango we. Intwari iragiye, ariko nahumure tuzamubera aho yari kuzaba, kandi ibikorwa yarasigaje gukora muri Rayon Sport tuzabikora, turabizi. Rero turangwe n'urukundo kandi turangwe no kwihangana, tubari hafi. Muri rusange Imana imuhirwe ridashira, kandi Imana imutuza heza. Biragoye kubyakira, ariko Imana yo mu ijuru yo izi impamvu. Murakoze. Twakira na mugenzi wacu kugira ngo twakire perezida. Ari na gahunda tujya kubabwira ko bashaka gufasha nk'umuryango, wenda turaza kubabwira umuntu ubishinzwe kugira ngo gahunda zigende neza. Murakoze. Iriwe neza, dukomeje twihangane kubwo umuvandimwe wacu utuvuyemo. Mu by'ukuri
iyo umuntu aje abantu bakamwishimira bakamukunda, akenshi nakunze kubona uwo muntu batakunda kumugumana. Yatujemo nitwa Habarema Jean d'Amour, umwe mu bayobozi ba fan club ya Kayonza. Yatujemo atugana nkuko bakunze kugenda babivuga bagenzi banjye, turamukunda turamwishimira. Benshi bakunze kubivuga ko gukunda ni ibintu umuntu yisangamo, atazagira umuntu ugaye undi ngo kucyo akunda kurenza urugero. Urukundo ntabwo rugira aho rugarukira. Bamwe twisanze abenshi dukunda Imana cyane, abandi tugakunda abantu cyane, abandi tugakunda ikipe cyane. Ubwo yakunze ikipe cyane ataza kugira umuntu ubimugayira. Iyo umuntu ari kubyinira Imana yiwe ayikunze, niyo wamubwira ngo ceceka ahubwo yaguseka. Uyu rero mwene data, umuvandimwe w'umuhuriga wacu, twebwe ubwacu nka fan club twajyaga guhaguruka akisiga irangi umubiri wose, akagenda yambaye ubusa hejuru. Mu by'ukuri abamubonye wenda baravuga ngo uyu ni umusazi ntazi ibyo arimo, ariko yari afite urukundo rwinshi ku ikipe ye de sport ndetse yacu. Kwa gatandatu rero twaragendanye, mu by'ukuri agenda yishimye, niwe utubyiniraga tukumva turishimye tukamunezererwa. Ariko nyine bibaye kurira ku ruriya mupira badutsinze, yananiwe kubyakira. Twasohotse muri stade, tugeze hanze mbona amarira ari gutemba cyane, natwe tubona atangiye kugenda ashaka kuturiza. Muri twebwe tugeze Kayonza, twanze tugera Kayonza nta jambo aratuvugiye, mu gihe abandi twagendaga dusubiramo uko byagiye bigenda, we kwihangana yaje atavuga. Tumugejeje Kayonza, umwe mu bamama twari kumwe niwe wabashije kutubwira, wangira ngo we Imana yatsa ko ibyo biri bube. Aratubwira ati bayobozi bacu, uyu muntu ataha kuko turabona atari seriye. Byarangiye nyine bwari bwije, byageze nka saa 6 z'ijoro, ntabwo twahamenye kuko yatashye yararyamye aho aryama. Ku cyumweru hari abamubonye ari gutembera muri uyu mujyi. Ijoro ryo ku cyumweru nimugoroba nibwo twumvishe inkuru mbi yuko ubuzima bwe yabwiyambuye. Ariko tubasha kwihangana kandi Imana imuruko ridashira. Tunabwira undi wese uwo ari we wese ukunda cyane agakabya, tujye tugerageza amarangamutima tuyagabanye cyane. Kwiyambura ubuzima si byiza, dufatikanye kwihangana. Murakoze. Kubera amasaha ari kugenda, tujya kwakira umuyobozi wacu w'abafana ku rwego rw'igihugu, Muhawenimana Claude. Abahuriga n'abari gahunda bagiye bateguye, turaza kubaha umwanya tumaze gushyingura, sibyo byaba byiza kugira ngo twubahirize amasaha. Reka twakire nyakubahwa perezida wacu wa fan club nako cyangwa se abafana bose mu gihugu cy'u Rwanda. Murakoze. Murakoze kuma ijambo. Biba bigoye kugira icyo uvuga umunsi nk'uyu nguyu. Ubundi abareyo kituranga ni morali, tuba turivugira ibyacu by'abareyo twishimye. Ariko yo muvandimwe yatuvuyemo Alexandre akagenda ari umukunzi wa Rayon Sport wisiga irangi. Burya kwisiga irangi bari abagabo nibo babizi. Hari abafana mu Bwongereza bitaga abahuriga. Abahuriga bari abafana barwanaga, batezaga akavuyo. Ngana nabo bagabo turabindura tubita abashyushya rugamba. Abashyushya rugamba rero nibo bamwe bagaragaza ko bakunda ikipe koko, kuko ririya rangi imvura irakunyagira ikakumanukaho, ariko ukavuga ati ikipe ni yanjye. Reka manze nihanganishe umuryango wa Alexander, ndetse nongeye nihanganisha nanone abayobozi ba fan club ari ya Kayonza, ari Gisaka n'abandi begereye ahangaha. Rayon Sport ntabwo ari ikipe twabara nk'izindi, kubera ko dufite amashami ahantu hose. Hari abavuga ngo turahari, ngo jya turahari ariko ntubabone, ariko kugira ngo n'ubu twaje ahangaha mwabibonye yuko tuba twatabaranye kandi urukundo turarufite. Mwiza ry'ubuyobozi bwa Rayon Sport rero buyobowe na
Abudra ubwo tugiye kuva mu izina rya Rayon Sport ko n'ubundi twatumwe n'ubuyobozi rwose bwambwe muti Claude we na Matici tubwira abantu ko turi kumwe nubwo tutashoboye kuboneka akazi ni kenshi nubwo ubona twakinnye n'iriya kipe yadutsinze ejo bundi dufite n'indi ikomeye none ejo bundi so bivuga iki rero yuko akazi kaba gakomeza ntibashoboye kubona umwanya ariko hari uburyo babigenje ngira ngo kugira ngo tube hano mu buryo turebana gutya ariko nawo uburyo bwo gufasha umuryango umva niyo geste yakozwe nabwo kandi tushimira ubuyobozi bwa Rayon Sport. Ikindi nashima nuko nashima abakunzi ba Rayon Sport bose cyane cyane abagiye baturuka mu ntara baturutse ni Kigali baje gutabara Alexandre. Uwo n'umuco mwiza twiyemeje nk'abareyo nta nuza udukuraho kugira ngo tujye tubana mu byiza tujye tubana no mu bibi. Reka none nshimira umusaza avuze amateka umusaza ufite imyaka 62 urumva deja Rayon Sport ashobora kuyiruta birumvikana rero yavuze amateka meza ariko icyo wenda nakongeraho nuko iyo modoka bavugaga uriya muntu wakira twemereye nyuma his excellence yaje kuyiduha ya Coaster yayiduhaye akiri vice president nyakubahwa Paul Kagame yaje kuyiduha imaze gusaza ariko tugira imana tuzabura indi yarashaje nako igenda ariko yaje kuyiduha nyuma kugira ngo nabyo ubimenye. Muri rusange rero ibintu byo gufana akenshi cyane cyane Rayon Sport hari abantu bafana ngira ngo mu buryo tumeze nka business. Gufana Rayon Sport ni ibintu bikuzamo udashobora gusobanura ngo byaje gute. Ni ibintu bituma ngewe na Marayika rero tugira urukundo rudasanzwe kuko turabariyo. Aba bana rabisiga amarangi n'abandi batambuka ntabwo ari abasazi nkuko mu bikomoka nako ntabwo abarwaye mu mutwe kugira ngo ubusazi bwavuyeho. Naba nafite urukundo rwabo ariko mu bushobozi bwabo nabo bagagaragaza urukundo rwabo bitewe n'ubushobozi bwabo kandi bakabigaragaza batitangira itama. Icyo tubasaba gusa ni discipline. Ngira ngo twigeze kujya Nyanza muze numvise ko mu majyepfo igihe twasubizaga Rayon Sport Nyanza hari umugabo w'inshuti yanjye w'igisenyi mu kirere rwose ufite na etage ari kwera morali tumanuka yanyi ikipe Nyanza akuramo ishati yo hejuru none atwara nta shati yambaye rabo umugabo nkana nanjye n'inda n'iki byose ageze imbere umupolisi aramuhagarika ariko asanga barazanye ati niwe mbonye wambaye busa ati reka nitambukira abana Rayon Sport ngiye kwivanira Rayon Sport. So ni ibyishimo bigenda bikagera mu mitima y'abantu bose ku buryo kubikira ku munzani bigorana cyane. So abakunda Rayon Sport cyangwa bayifana rero ntabwo ari kubona abahungu bisiziranye ngo bita ukundi kuntu ariko burya ijambo rya mukuru ya uyu muntu arivuze umva ko ari ikintu kiba kirimo nubwo umwana bitabye Imana muzara ikintu yavuze avuga ati hari n'abamuserereje mu magambo asesereza tubwiye n'abafana bandi ubwo nanababwiye none nk'umuntu bari muri fan club y'igihugu ikipe yawe yatsinze ni byiza kubwira kwishongora ku muntu bisanzwe ariko udakoresha amagambo asesereza abantu nabyo iyo message abantu bayumve. Igihugu cyacu kidutoza discipline itoza gukunda igihugu uko bisanzwe kikadutoza no gukundana no gusereza rero hashobora kuba gutebya ariko gusereza amagambo akomeye nabyo ntabwo ari byiza. Sinzi nabona abantu bandika ku mbuga kare ngo bagire iyo bajye baragenda. Urumva ibyo ntabwo ari imvugo nziza y'abanyarwanda tuzi iyo umuntu apfuye yitabye Imana urabyemera ko yagiye kuko nawe wese uzatura nk'umusozi nawe uragenda sibyo. So ariko icyo twavuga muri rusange nanone tugerageze gakeya no kujera amarangamutima bibaho ngewe umuntu witangiye Rayon Sport akagenda ntacyo navuga cyane kuko n'urukundo rukomeye ariko namutandukanye rero n'uwiyahuye ko umukobwa yamwanze. Witangiye Rayon Sport afite ikintu gikomeye cyane buriya yabakoze niyo mpamvu ubona twese dufite emotion hano ariko bitavuga yuko tutajya tubwira abantu bakagerageza kuzijera tukavuga tuti uyu munsi twatsinzwe ariko ejo tuzatsinda sibyo. Ntabwo nivuga byinshi rero icyangombwa cyari gushimira abasportifu muri rusange n'abadafana Rayon Sport baje muri gufata mu mugongo umuryango twese no kudufata mu mugongo nk'abareyo ndetse nshimira n'abareyo baje gutabara mu nshuti wacu umuco tuzawugumane ibyacu tubiziranyeho turabareyo kandi tuzagumya kuyikunda kuko n'ubundi tujya kuyikunda nta wagishije inama twese twahuriye muri Rayon dukomeze tuba muri Rayon nk'umuryango dukomye dufatanye mu byiza dufana ikipe yacu tunagumye tubanemo no mu bibiko byose birashoboka.
murakoze cyane rero tukumye kwihangana, tuzagumya tube hafi y'umuryango, ndetse nk'uko abambajije babivuze, nubwo Alexandre agiye mu muryango rwose ntihazabura undi Alexandre wundi nawe kwezi akaza muri Rayon Sport, nk'uko n'abandi ba Alexandre bagenda bavuka buri munsi munsi. Rayon Sport ntigiye yiburira. Rayon Sport turaba Nyarwanda benshi, kandi abarero ntabwo turi ingumba, tuzagumya tubyare n'abandi, ariko noneho ntibizatubuza yuko Rayon Sport twifuza ko tuzayisiga ari nziza, ko tuzasaza kurenza uko twayisanze. Murakoze rero, tumye kwihangana, turi kumwe. ngira ngo naha mugenzi wanjye MC nawe akatubwira gahunda zijya gukurikira, ndumva gahunda zijya gukurikira no gushyingura, kugira ngo tuza gutangwa n'umwanya nyuma, kuko turakarabira n'aha ngaha, gahunda zose zirakorerwa hano, izindi turaza kubwira nyuma. Reka tuhe undi muyobozi wa gahunda nawe atubwire ko gahunda zikurikirana. Arakoze. Nkuko twatangiye tubivuga, umwanya ukurikiyeho no gushyingura nyakwigendera, kugira ngo twasaba abafana ba Rayon abafitemo imbaraga bakaza bakadufasha guterura umurambo, turashyingura kuri sayidi iri hepfo hariya. Ubwo niturangiza gushyingura turababwira n'ibindi bikurikiraho. Murakoze. Ngira ngo muri hangana gatoya, kubera igihe twabonaga tugira ngo ducunguze uburyo umwete, ariko ngombwa ntabwo hari abantu baje nonaha ngaha batari babashije gusezera kuri nyakwigendera. Mwanya ugiye gukurikira tugiye gusezera ku murambo. Hari ubwo hari n'abantu bari bateguye agapeteroli ko gufasha umuryango, naho turagenda tubikira mu byiciro, ariko birakorwa ubu ngubu turimo dusezera n'ako gapeteroli gatangwa. Turaje rero tubitegure neza, tugende tubibagezaho uko bigiye kugenda bikurikirana, ariko abari hafi bakwigira hino bagategura neza ku murambo, noneho tugatangira gahunda yo gusezera.
hagize icyaha kinaka namukubise namukubise nawe agwamuhariye uzamutamukubita hasi z'imbaho bose nyihanganiraho gato cyane. Angane nyene twese twareza iki
Sahi. murakoze gushyiraho indabyo umuryango ugiye kudufasha twigire hino na muhawe n'Imana Claude perezida w'abafana ba Rayon Sports ahita hakurikiraho Matici ndetse n'abashusharugamba bose baraza bakurikirana ariko umuryango uraza imbere hakurikiraho perezida w'abafana ariwe Claude ndetse na Matici baturutse muri komite ya Rayon Sports ku rwego rw'igihugu. Dukurikizeho perezida ndetse na Matici abayobozi bacu baje baduhagararira Rayon Sports. Reka twakire abahuriga. baje muri kontrasho murakoze. Reka dukurikize fani karabu ya Kayonza abo bazana ururabo abanyakayonza bose bari muri fani karabu cyangwa se n'abanyamuryango wa fani karabu n'inshuti n'abavandimwe nakwigira hino igira hino. Iyi ni fani karabu ya Kayonza yoshiraho ururabo. Murakoze kugira ngo n'abandi bafite indabo bazizana bakazishyiraho. Iyo kujyara gukaraba none umuhango uri busorezwe ndabo bashyiraho bari twerekeza hariya bateguye. Kino gikorwa bisinamara itavuga turakira uwo babanaga mukoreshaga babana hasi nka bosi we turaza kumuha umwanya ariko twakira umuyobozi gahunda twakira umuryango kanya gato cyane rero tukaza kwakira n'umuryango wa Rayon Sports. Murakoze. Arakoze umuvandimwe wa gahunda dufatanije ngira ngo mu izina ry'umuryango turashimira buri muntu wese wabashije kugera aha ngaha kugira ngo
adufashe gushyingura uyu nyakwigendera. Ni igikorwa gikomeye cyane twebwe tutari kubasha. Ni igikorwa twebwe tutagombaga kwibashiriza, ariko kubw'imbaraga zanyu kandi n'Imana dufatanije turabashimira cyane. Turabashimira nubwo uyu nyakwigendera tuvuyemo nk'umuryango, twizeye yuko imbaraga ntabwo ziri bucikira aha ngaha. Turakomeza kwihangana, ariko tunashimira Imana ko igihe kigeze, iyo wabibye ahantu igihe kikagera ugasarura, ntabwo byinubira bitewe n'umusaruro uvuyemo. Iki nacyo rero cyari igihe cy'uyu muvandimwe cyo kugira ngo Imana imwisubize. Nta kundi rero byagenda, kuko twese niho tuzanyura. Reka rero Zakariya yari mubyara we, ni nawe wari umukoresha we wa buri munsi, niwe wamuzanye. Yari yifuje ko hari ikintu yagira icyo avugaho, gatumuha akanya. Murakoze. Murakoze cyane. Mbere na mbere ndabasaba kwihangana, muri make twihangane, kuko ibibazo ni ibyacu ndetse n'abantu twese twicaye aha. Rero nta byinshi byo kuvuga, ibyabaye byo byabaye. Ikibazo cyo cyabaye, ibintu biri bube ntabwo bitangira, ariko ikihutirwa ndetse na mbere kwihangana nibyo tubanza gushyira imbere. Ndashima rero Fan Club umwanya wa mbere ndetse n'abayobozi babo baje kwifatanya natwe mu bihe bibi nk'ibi. Ntago bari bujye bamubona mu byiza gusa ngo nitugera mu bibi badutererane. Batweretse urukundo rero, cyangwa se umubano mwiza bari bafitanye. Nkongera ngashima umuryango wacu, mbese aba baturutse kure, cyane cyane ko banikoreraga. Iki gikorwa cyo ni icyacu. Hagati aho rero murakoze, Imana ibahe umugisha. nkimara kumva iriya nkuru y'akababaro, match ikirangira ku mukunzi wa Rayon Sport, nzi neza ko umunsi wo ku cyumweru uwo wahamagaraga ntiwabashaga kumubona, wari umunsi uremereye ku bakunzi ba Rayon Sport. Ariko mukomere, turahari, tuzakomeza tubasure. Agiye akiri muto. Claude yavuze ati aho kugira ngo ugende kuri yo uzize umukobwa wagenda uzize Rayon Sport. Mu bigwi bya Rayon Sport nzi neza ko hari igihe mu myaka nk'icumi 15 bazajya bicara bakavuga bati hari igihe byagenze gutya tukamwibuka. So nkanjye rero yari umwe mu basportifu, naje mpagarariye Hopeline Sport, iduka ricuruza ibikoresho bya siporo. Yari umwe mu bantu najyaga nk'ibikoresho byo kwambara, yaba amajezi yaba iki. Natwe rero twavuze ngo tugomba kuhaboneka, kuko turi inshuti y'abasportifu cyane, aba barabizi. Nasabaga umubyeyi we ngo haguruke aze hano imbere, niba atari kure cyangwa waba yabonetse we. Muri Hopeline Sport bantumye ngo mbashyikirizaga peteroli, si kanini cyane, ariko uko kangana kose mukakire, kandi tuzagerageza n'abankunda match bazabyorganiza, twongere tuze tubasure nk'umuryango, atari ibingibi tugere no mu rugo aho yabaga, twongere tubasure mubone ko yabanye neza, atari umuntu wabanye nabi.
aka gapeteroli rero katurutse muri Hopline Sport, mukomeze kwihangana. Baza mureba papa wa nyakwigendera yari ari mu bitaro, inkuru yayimenyeje yahise n'unarwara bikomeye cyane. Umubyeyi papa we ubu saa tuvugana nawe ari mu bitaro kubera yahise ahura n'ihungabana rikomeye cyane. Papa w'umubyara ubwo uyu ni murumuna wa papa we, niyo mpamvu n'umuryango we wahageze, ariko bose ntabwo bashe kuhagera kubera bahise bahura n'ihungabana rikomeye. Reka duhe umwanya Fan Club barizigwagamo ya Kayonza Fan Club nawe bagira icyo gushyikiriza umuryango. Murakoze cyane. By'ukuri Alexandre yari umuvandimwe wacu, hari umugenzi wanjye wabivuze neza, aravuga ngo buriya umuntu aje ukabona ari umuntu udasanzwe, kuko na Alexandre yari umuntu twari dukeneye kandi ntiyari asanzwe. Mu by'ukuri koko twari uwo kubana nawe igihe gitoya, kubera ko uburyo twamukunze n'uburyo yadukoreraga byinshi cyane, twifuzaga kubana nawe igihe kirekire cyane, ariko ntabwo byakunze. Ariko Imana buriya yamukunze kuturusha. Twebwe nka Fan Club y'Ikayonza, Libre Blood Rest Fan Club Kayonza, natwe twasaba umuryango ngo wigire hino tugenere inkunga twabageneye, ariko mu by'ukuri ntabwo biri burangirire hano. Tuzajya dukomeza kumenya amakuru y'umuryango, kandi n'igihe Imana izabishakira no tuzanagerayo tubasure tumenye ukuntu bameze. Rero mukomeze kwihangana, kandi Uwiteka akomeze kuba mu ruhande rwanyu, mubuze umuntu w'inyangamugayo, ariko nzi neza ko Imana irabizi iri kumwe namwe. Mukomeze kwihangana mu buzima. Ikindi cyifuzo twagize, ifoto hari y'umuryango ufite, ariko nagize n'igitekerezo cy'uko urabona abayobozi ba Rayon Sport bakuru, twifuzaga ko iyi foto twayiha abayobozi baturutse Kigali ku rwego rw'igihugu rwa Rayon Sport, kugira ngo bayitujyanire bayibashyikirize, kugira ngo ikomeze ibe urwibutso, kandi uzajya uyireba uwo ari we wese, kandi neza icyo cyose kugira ngo bizabe impamvu nibajya bareba ino foto bizatubera isomo ry'uburyo tuzajya dukunda Rayon Sport, kandi tukayikunda tudakabije cyane kugira ngo bitazaba ibintu bibi. Rero ni nk'isomo cyangwa se ni urwibutso kugira ngo abariyo dukomere, kandi abavandimwe tuzamwibagirwe. Murakoze cyane. Iyi foto rero bayidushyikiriza abayobozi. Twifuzaga kugira ngo abareyo baturutse Fan Club atandukanye bari Kigali n'ab'i Kayonza bigire hino, dutange iyi foto na Matici baje tuyishyikirize ubuyobozi bukuru, babudushyikirize ubundi buri hejuru, twese turi kumwe kuri iyi foto. Ntacyo byaba. Murakoze Fan Club ya Kayonza. Ibintu byo rero rwose umwanya tuba dutegereza ibintu bimwe, ntabwo nzi ko bari buduhe barakoze Fan Club ya Kayonza Alexandre yabagamo, ntabwo nzi ko bari buduhe ifoto ya Alexandre, ariko mu mateka ya Rayon Sport harimo ibikombe, ariko mu mateka yo muri sosiyete bisanzwe ntihaburamo n'ibibi ko turi ku isi. Iyi foto rero tuzayitwara no kuzayikora no mu bundi buryo ku buryo ijya hafi ibikombe, kugira ngo nubwo agiye tujye tumwibuka ati yaragiye, ariko nawe ari muri chief ya Rayon Sport. Mu byo tuzatwereka abantu dore wa musore wacu yitabye Imana we
n'intsinzwe ya Rayon Sport mbere duhore tumwibuka buri gihe. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Murakoze. Gahunda ziracyakomeje. Hari nk'uko nari nababwiye nitwa Nkunda Mace w'ikirinda, ni njyewe mwumva wenda ku marado cyangwa se no muri Rayon Sport, ni umuyobozi w'abashyushya rugamba ba Rayon Sport, cyane cyane abahoze bitwa bahuriga. Mu by'ukuri nk'uko mutubona turi benshi, harimo n'abataje uyu munsi bitewe n'impamvu zitandukanye, ariko kubera ko yari uwacu kandi tumufite ku mutima twatabaye, ariko ntabwo twagenda tudasize byibura agapeteroli nk'abashyushya rugamba. Mu by'ukuri rero nta byinshi twavuga, yari uwacu kandi n'ubundi tuzakomeza tumubere aho atari, ndetse kandi n'umuryango turakomeza kubihanganisha kandi tuzakomeza tuwube hafi. Ku ruhande rw'ubuyobozi bwo bavuze byinshi, nta byinshi navuga. Murakoze cyane, turabashimiye. Umubyeyi yakugera hino tukamushyikiriza. Murakoze. Dushimire ubwo arimo muga kababaro abaje barekejwe amafani kandi baturuka hirya no hino bose n'abakangurambaga cyangwa se n'abandi batandukanye. Tubashimire. Arane hareba kwibeshyaho ni papa we, umuntu urwaye ni mama we na mushiki we, ariko uyu muzehe niwe papa we by'ukuri. Icyo twabwira nuko abakunze kugenda badufasha mwakoze, cyane cyane nkuko Rayon Sport yubakitse amafani karabu, nanjye ndashimira. Urabona ko abantu baturutse mu majyepfo, Iburengerazuba, mu mujyi wa Kigali ndetse n'Uburasirazuba bagiye bahagararirwa cyangwa bagiye. Nkunda Mace nawe yigire hino. Nkunda Mace ajya kutubwira aho bazanye i Kigali. Murakoze. Uko twari turi hano mbere, hari icyabonetse hano, habonetse 11,000 ubwo twabushyikiriza umubyeyi we. Kuri telefone naho 4 ibihumbi 4 bari bushyikirize hano muzehe. Reka duhereze Nkunda Mace. Murakoze. Mu izina ya bagenzi banjye bose twaturukanye i Kigali, nk'uko mbisabwe na MC cyangwa se musangije amagambo, abantu bose twaturukanye i Kigali, yaba ari ku ruhande rw'abashyushya rugamba ndetse no ku bayobozi bacu bakuru, Claude Muhawenimana ndetse n'abatice n'abandi bazanye, hari ahantu tugiye guhurira tukicara tukaganiraho gatoya, ubundi tukabona gusubira i Kigali. Abo ni ku bantu twaturukanye i Kigali. Ndumva ariyo message bansabye gutambutsa, ubundi dukomeze twihangane. Murakoze.